Jenoside yakorewe Abatutsi uko yagenze mu karere ka Huye, mu murenge wa Karama. Gaspari aratubwira niba hari icyo abiziho, duhite dukomeza. Murakoze. Mbere y'uko wenda tujya muri Huye, turabanza turebe mu gihe cya jenoside aho tugiye kuvuga uko hitwaga. Amateka cyangwa se inkuru tugiye kuganiraho irareba ibyabereye mu cyari komine Runyinya, kuri paruwasi ya Karama, ubwo ari perefegitura ya Butare. Uyu munsi wa none niho mu karere ka Huye, mu murenge wa Karama. Aho niho habereye jenoside ya Karundura, ari nayo turi buze kugarukaho cyane n'ibyayiranze.